Undebere, ariko reka nkubaza, amandazi nagutumye ni ayawe cyangwa ni ayanjye? Amandazi nayanjye, niyo ugomba kuyarya. Kandi ushobora kuyishyura ibintu by'imikino. Wampaye amandazi yanjye. Ujye kunywa, ngomba kuyanywa amazi, ukazaza untukira rimwe ngo mfite ikinda kigize. Yose yose? Yose nyine, kabityo mama yaragiye n'inzara igiye kuzamuka. Mereka amandazi yanjye, wacana, wampaye amandazi yanjye. Papa, ndayakwimye, ntayo nguhaye n'ikimenyimenyi. Reka nkuremo n'iyindi nkomeze nirire kanje n'akameze neza kahiye imbere. Nzovu utarirya ngo kandi nzovu iki cyangwa nzanakita njyewe. Mereka, mereka. Yesu! Kandi iki cyane noneho ushaka uzankubita maze noneho nzane inkoni yanjye, noneho mwere ushaka uzankubita wajyana. Why are you running? Why are you running? Yesu! Iyo utirukanka ngo mbone. Kandi wajyana we noneho ushaka uzankubita. Onge ibeke gato tugaruke. Rero kana kaje kanjye. No, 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 no. Sha. Reka kabane kanjye. Nzovu, iki cyane ushaka kuzankubita. Ye, ntago nagutera iri, ndaza kugira ngo ndiguteye narirya. Kuko narabyaye. Warabyaye? Njye ntabwo nzakurikira mama, njye nzemewe mice mu rugo. Basi mbabarira. Uje gusaba imbabazi se? Gabanya inda. Ariko wa mwana we, wajya utuza make ukamenya ko nta Akira. rutugu. Akira. Oh, okay. Gaho se irya vuba. Amandazi yose urayariye, urayamaze. Papa, ngufitire inkuru ishyushye, ngwino wicare utuze tuganire. Ngufitiye inkuru ishyushye. Inkuru ishyushye. Hanze none none izima. Icara, icara. None ngambwira nyine niba ari izima. Ni bizima papa, banza urye utuze. Yego papa, warambye ntabwo nari kurya ngo nkwime. Ariko yamaze neza, yakuye mu menyo ya rubamba. Narya nyine. Ntabwo umenye yamaze no mwese bizere, kandi ntabwo numviye kuko nabyaye umwana kuzajyamo nakubitwa nkubitwa. Nyine ibyo wivuga n'ibyo mu kanwa, nta mubyeyi uvuga arimo kurya. Aho kugira ngo mukubite niba unkubita. Papa, urumva? Tuza nkubwire, uzi ko nabonye umugore? Nabonye umugore. Umugore? Umugore, akana keza cyane, keza keza keza. Ahubwo noneho kora ahangaha, kora ahangaha. Ibi n'ubundi ubaye umuntu w'umugabo, n'ubundi umaze no kundusha imbaraga, wowe uzajya uhora unkubita. Gira ushaka umugore nyine. Nese papa, nese tuzajya kumusaba gihe ki? Ahubwo turi sérieux aka kanya, aka kanya, cyangwa shauri kumbeshya? Umva, niba uri sérieux, njyewe mbwira rwose, ndi tayari, indahita kugusabira pe. N'uyu munsi muhite mubana, ntabwo ariko uyu munsi ntabwo ushaka kundarira mu nzu. Ndi sérieux, ndi sérieux, kuko iyo naza kuba ndi sérieux simba mbikubwiye. Noneho ngaho hanagura zino nkweto n'urupoje, turebe ko umuntu yajya kumusaba. Ii mwana, gaterezirani, gaterezirani. Yeee, nzovu arashatse da. N'ubundi ubona ko nkora niyo kotsa. Papa, urabona Gira vuba. rudakeye. Gira vuba, gira vuba. Cyane, hanagura ibyo bibonde byawe bike. Reka nuko ugiye kunsabira nawe ugomba kuba ukeye. Yesu, urabona zitameze neza koko? Nta bitu. Gira nyine tugende, gira tugende, gira se buriya. Funga rwose aya mandazi yanjye. Oya, ndayajyana, ndayajyana, ndakuzi ni ndayanga wacinya umugahita uzakwita hehe. Ugiye gusaba mu bakwe, tugende. Banguka ariko Zamura ibipantaro. Wacana we, nukahuka abantu bakuru. No kumanuka amaseka. None manuka. Uyo kamakamba nk'ubwenge. Aha ngaha ushobora kumanuka yama. Shanjora. Saza si ugusahura. Cyangwa ngende ngukubira. Oya hoya hafi hafi. Amakuru ufite. Mwiriwe. Mwiriwe mwiriwe. Mwiriwe neza. Ese mumeze mute? Turaho yewe. Ni karibu. Muraho. Muraho neza. Muraho muraho. Muraho neza. Mukuru ki? Ni meza. Tugendereye kare. Turabagendereye. Ni karibu rwose. Nanjye mba ndimo ndanyuza kano kagutiya kanjye mu mazi. Ngo ndebe yuko najya ejo mu murima. We ntabwo ari uyu nguyu. Undi ni umwana mutoya muto tukiri sha umwana mutoya. Ariko bafite isura barasa wagira ngo uyu ni nka mama. Umwana mutoya wuheze. Papa arakubwira. Oya da, ndogo arakubwira nta kibazo. Mbere se ko mwese mutinya kumbwira. Oya, humura uyu ni papa wanjye araza kukubwira. Oya da. Uyu ni muzehe wanjye. Oya da, waza kukubwira nta kibazo. Araza kukubwira gusobanurira neza. Sibyo? Ese papa, ntuzi ko umubyeyi w'umuntu ari uvuga ijambo? Ndavuga ijambo kuri uyu mukecuru se? Ese mvuze ko ari uyu nguyu? Harya wambwiye. Umwana mutoto. None se ibyo bintu by'umwana mutoto muri kumbwira nawe bikajya. Nimubwire, si wowe se? Numva wa mama yari umwana w'umutoto, nari nabonye numva ndamukunze. Ngenda mukurikira, ngenda buke buke, mbona yinjiye hano. Baramukurikira gusa. Ntabwo ati sinadazi. Sasa mutwihanganira afite ikibazo cyo mu mutwe. Ntange ntabwo ndi umusasi. Ariko papa, no kwanga dutahe. Nge simvana tutamujyanye. Urajyana nde? Umwana mutoto, umwana mutoya. Umwana muto se? Ngomba ari umwana muto se kandi. Rero urashaka kujya mu ncuke noneho? Papa, ndagenda mujyanye. Amafaranga ngo dutahe. Mujyana. Natana ntamujyanye. Natana mujyanye. Noneho ubwo ariko nyine abakuze pe. Abakuze. Arakuze, iyo tuvuga umwana mutoto, ni umwana mwiza cyane mwiza. Nawe uko wikanze. Mbe mada. Ndiko ndabaza uku kugabo bugufi gureshya gutya nako gasaza kaje gukora icyangaha. Uko babona nanjye niko mbabona baje basubiza ngo barashaka umwana muto. Nje numvishije muri muraraganira hano hanze. Nyine kuba nanjye nababajije ngo ko bashaka umwana muto. Mbe basha murashaka icyanuka. Ndiko ndisomera gamisa. What? Abapadiri. Muze wa tugenza. Nta padiri se wowe uri umupagani. Ariko papa nawe i Kabgayi. Mbababwe. Kintu nzanye kagahoro kanje karimo hariya munsi y'inzu. Agahoro? Jya uransubirishagamo ngende mugenzi wawe. Mubwire, mubwire ni wowe wazanye. Umva, reka njye nivugire, sibyo? Njye hari umwana wabonye w'umutoto, umwana mwiza cyane, sibyo? Ugenda uzunguza amanya uzunguza. Wa mugabo ni utwubaho. Yesu! Ko turi bagufi. Yewe usibye umwana wanjye wambaye imidari, urajya uransuka. Reba, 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 reba. Uransuka njye? Nje ndakuvuna n'umuvuna mweto ugenda hamwe kino njira. Ese? Jya unsanze iwanjye none no kumfata no mu gihanga. Harwo abasaza biyibize. Ndiba ari na mukaga wawe ngenda mwirukana hano. Oya. Jye n'umunezero gaga jye n'umukane. Mutanyi Nyine urumva nyine. Atanze nka kuri muzehe. Reka rero no mbabwize ukuri. Papa babwize ukuri. Hano hango umusore wanjye ko mubona gutya wijigija. Urumva wijigija wijigija. Sibyo? Muramubona ukuntu angana, umusore uteye ubusambo, umusore wateruye ibyuma, umusore wagize namwe muramubona. Ni ukuvuga ngo yakunze umukobwa wanyu ngo mutoto muto. Urumva? Oya we kigira gutyo. Niba twarakunze umukobwa wanyu mumuduhe tumutahane nyine. Niba naje kumusaba mu muntu. Mbe nuza njyewe nje kunkorera akana kanje k'imyaka 7 rwo ushaka gusigira n'urusaza rwanjye. Nk'imyaka Kandi njyewe ndakora amahano. Njyewe ndakoraga amahano. Njyewe mbe nduzi uhacaga icyanga. Umva wa mugabo, nakunze umukobwa wanyu kandi turava hano tumujyanye. Kajyana imbebaga mu menyo. Ubwo nabwo njyewe wakuryamishije. Umwana amukoresha. Uku kuntu ndagura. Papa, iyi safuriya irayikomba cyangwa ikombe cyangwa isagere n'aka kana kajya kudusura. Agafateho gake ariko. Uku kwana ni kuvanga. Cyangwa papa reka ngakongeza wahise nkayisangira n'uyu mwana uri waje kudusura, undi mama iyo akaza kuyiguha undi nimugoroba. Nico mwana wanjye. Rwose iyanje ndayijyana nimugoroba, iriya igikoma niga ni iyanjye. Wa mwana, njyewe ubona nkumva amasafuriya, njyewe umenye ko ndi umugabo. Cyakomba wowe ugabanya amagambo, wowe uri umugabo, wowe uri umwana mutoya, wowe ufite imyaka 7 ubwo komba kibanda komba. Ubu gusiga gushakana n'abana bakoma amasafuriya. Cyane shaka Reka niko. nanjye umva sha. Ushaka gutwara umwana ukunda amasafuriya. Isi wundi twahuye bya twahuye wo twahuye kano kana aka ngaka twahuye we ntabwo twahuye mu Numva ko nabivuze se. Twahuye none aha ngaha waje kwamara iki? Nari kukureba nyine. Kandi papa avuye muri dushe yambaye ubusa, wowe mwarushe kundeba nase uri kubona aha ngaha ducuruza amandazi imigati, cyasubirayo ujya kureba aho bacururiza. Iyo undebye nawe ukireba urabona tutangana, oya ni ukuri ko turangana, urabona ko dushakanye hari ikibazo. Shaka uburirwa, urabona kubona twashakana cyangwa shakana n'umuntu tungana, ufite ubwanwa, ufite imvi, ufite ubwanwa bw'imvi, uri kubona twashakana. Ubundi njyewe reka mbabwize ukuri. Njye ninje ku mpande murabizi ko njye mvugisha ukuri, sibyo? Rwose madamu wanje ndakwemeye. Njyewe rwose urabizi ko Bwenge yaturumbiye. Yararumbye cyane pe. Urabizi neza neza Bwenge ntabwo ajya yicara hamwe. Yangaga n'ishuri. Reka dukoreze rwose njyewe mugende mutegura ubukwe. Njyewe mumunkure mu maso rwose mumutware. Njyewe ndakubwiye ngo nashakaga yuko muntwarira Bwenge wanje agashyingirana na Nzovu wanjye. Bagashyingiranwa. Yego. Abo aba Nzovu uramutinda n'ukuri kw'Imana, reka mbabwire ikimenyimenyi turarata umutwaye rero tugiye kuzana Umusaza mumuhe amashyi. Amahirwe atatu. Njyewe ntabwo mwantwariraga umwana basi nta n'inkoko munzaniye cyangwa umuntu. Turakuzanira imbeba y'inyororo ibintu ngwino tugende. Gira ugende n'ubundi wararumbye wa mwana. Wararumbye nyine. Cyangwa iyi safuriya irayikombe. Ishuri ntiryakunaniye. Shinga se mbega agasuzuguro k'ababyeyi. Papa ni ukumbwiye n'izo mpano bazabaha nta nubwo uzazifata, ni njye uzazitwarira ngende nzigurishe kandi na ntaho nzajya. Nibagiwe zandi basafuriya nyikombe. Ariko n'ubundi to ubusore kubera uyu nguyu wabugira uyu nguyu reba uyu nguyu ukamba isafuriya ariko ntukamubwire ubu ngubu narabarambiwe. Sha unayikombe niyo safuriya unayijyanire. Ndayijyana reka nzayikombera mu rugo. What?